ku isi abantu aho bava bakagera barangwa no guhererekanya ibikorwa byabo mu buryo bw'ubucuruzi abantu bakava hirya no hino imihanda yose bakaza bakagira aho bahurira bagahererekanya ibyo bagezeho buri umwe bitewe n'icyo ashaka ibyo bikaba ubucuruzi kuva ku ntangiriro y'amateka ya muntu umuntu yaranzwe n'iyi migenzere ku buryo abantu bageraga aho noneho bagahitamo gutura aho bahurira babona habanogeye kugira ngo bakore ibyo bikorwa byabo by'ubucuruzi bitabavune bakora ingendo zo kuva aho bari batuye bazaho wari utuye ikana akaza agatura hafi aho rwagati aho bakorera ubwo bucuruzi n'undi akaza amukurikiye ni uko hakaba igiturage igihe kikagera igiturage kigakura kikaba umujyi n'ubwo hariho n'imijyi iba yarakozwe n'abaturage kubera izindi mpamvu nyamukuru nk'ubukerarugendo cyangwa n'ibindi ariko n'ubundi bucuruzi buragaruka bukaranga aho abantu bari ari benshi uwo ni umuco wa buri shyanga niyo mpamvu buri gihugu kigira imijyi ndetse kikagira umujyi mukuru uhagarariye indi umurwa ufite kigali muri iki gihe kigali ni no umugi w'icyitegererezo cyane cyane hano ku mugabane wa afurika haba ku isuku cyangwa kugaragara neza haba ku mutekano ndetse n'intambwe ufite mu gukomeza kwiyubaka ni bimwe bishingirwaho bikomeje kumenyekanisha umugi wa kigali ku isi hose ibi ntabwo twabyutse mu gitondo ngo tubisange ngo dusange kigali ari umuji umaze kumenyekana ku rwego mpuzamahanga hari igiciro byasabye reka tuvuge ku mateka matekomugi wa kigali mu myaka y'ibihumbi magana atatu mu kinyarwanda cya cumi na kane u rwanda rwacu rwari rugizwe n’isibaniro ry'uduhugu dusaga makumyabiri n'icyenda buri gihugu kikagira umwami wacyo n’ingoma n'ingomangabe yacyo buri gihugu cyagiraga amatwara yacyo ashingiye ku kubumbatira ubusugire bw'igihugu n'abaturage bacyo bityo ugasanga ibihugu byose bihora birwana ishyaka ryo gutsinda amahanga bihana imbibi buri gihugu cyagiraga ikimenyetso ndangamimerere gikesha ukubaho kw'abaturage bacyo nk'ubukungu bw'igihugu ibindi bihugu bitari u rwanda rwa gasabo imikorere yabo yari iyo kwagura ibihugu byabo bakoresheje uburyo bwo gukonda amashyamba hanyuma bakabona aho batura n'aho bahinga ni ukuvuga ko umuryango w'abakonde aba n'aba iyo wagiraga umwete wo gukonda ishyamba nawe wabonaga ubutaka bunini bwo guturamo bamara kugwira bakarema igihugu cyabo cy'ubwoko bwabo n'umuryango wabo bakagira umwami wabo n'ingomangabe yabo ingoma ngabe y'u rwanda rwa gasabo niyo yadukanya amatwara yo kwigarurira ibindi bihugu ikoresheje uburyo bwo kurwana icyo gihe intwaro bitwazaga zara amacumu imiheto imyambi inkota ingabo n'ibindi bityo uwo muco ukomeza gukwira no mu bindi bihugu muri ubwo bwami bwose bwabaga mu rwanda harimo ubwami bw'ahitwaga mu bwanacyambwe ubwanacyambwe cyari kimwe mu bihugu byahanzwe mu byambere ku butaka bw'u rwanda kikaba cyarahanzwe ahagana mu mwaka wa magana ane na mirongo itanu nyuma ya yezu igihugu cyambwe cyari kibumbye akarere ka nyarugenge akarere ka kicukiro akarere ka gasabo y'amajyepfo ubwo ni gisozi kacyiru kinyinya kimihurura kimironko na remera hamwe n'akarere ka rwamagana y'iburengerazuba muri Karenge gahengeri muyumbu nzige na nyakariro gakondo nyirizina ikaba n'umurwa mukuru w'ingoma y'ubwanacyambwe iboneka mu mudugudu w'amahoro mu kagari ka rukiriya kabiri mu murenge wa remera wo mu karere ka gasabo ku mujyi wa kigali nk'uko amateka bigaragaza uturutse hariya mu ihuriro ry'imihanda i remera uzamuka werekeza muri gare y'i remera hari igiti cy'umuvumu cyo mu bwoko bw'ibigabiro kiri ku marembo ya sali motoro hariya kiri niho hari ibikingi by'amarembo yinjira kwa nyubako njyo umwami w'ubwanacyambwe ahubatswe inyubako za jr karumesi na sitasiyo ya mogazi gaze niho hari irembo ry'igikari cy'abanyakigega abanyenzoga n'abahereza ba nkubaya nyabakonjo ahari gare ya remera niho hari irembo n'urugo rw'abagaragu ba nkubaya nyabakonjo ahari hubatse inzu zahaho hozi sale motoro niho hari hubatse ingoro y'umwami nkubaya nyabakonjo ahitwa mu giporoso muri feruje niho hari imbuga y'irembo yagandagazagamo abaje gukeza umwami nkubaya nyabakonje hakaba n'urubuga rw'ibitaramo by'ubwami ahubatse ikibuga cy'indege i kanombe niho hari kukarubanda k'umwami nkubaya nyabakonje aho yabonaniraga n'abaturage bamugezagaho ibibazo n'imanza hari hanubatse amazu y'abarara gisagara ahubatswe hoteli heritopu niho hari irembo n'urugo rw'abirubanka nkubaya nyabakonje ahubatswe misiyoni y'abaporoso ya remera niho hari urugo rw'inka z'inyamibwa zakamirwaga nkuba ya nyabakonjo zari zifite urugori muri rubirizi ahubatswe sitasiyo ya sp hegereye ibikingi by'amarembo yinjiraga kwa nkuba ya nyabakonjo niho hari icyicaro cy'abavunyishiriza rubanda rushaka umwami mu kigo cya santere christus remera niho hari irembo n'urugo rw’abagaba b'ingabo za nkuba ya nyabakonjo irimbuka ry'ingoma y'ubwanacyambwe yagengwaga na nkubanya bakonjo ahasaga mu mwaka wingihumbi magana atatu na mirongo irindwi n'umunani yakomotse ku ikosa ubwanacyambwe bwakoze bwo guha inzira abanyoro ngo batere u rwanda mu gitero cyabo cya mbere bagabye ku ngoma ya kigeli mukobanya umwami w'u rwanda muri ibyo bihe igitero cy'abanyoro cyajemo imitwe ibiri kimwe cyamanutse mu bugara gica mu ndorwa y'iburengerazuba gihinguka mu buriza cyambuka nyabugogo ahari urugabano rwa gasabo n'uburiza kigana intora gisozi ahari ingoro ya mukobanya ikindi cyanyuze mu ndorwa y'iburasirazuba cyambukiranya igisaka gihinguka mu bwana cyambwe gihawe inzira n'umwami w'ibwanacyambwe nkubaya nyabakonjo berekeza ku ngoro ya mukobanya yari intora kuri ubu hitwa gisozi mu kagari ka ruhango ingoro ya mukobanya barayitwika urugamba rusakiranubwo kugeza u rwanda rutsinze abanyoro mukobanya yakomeje kurwarira inzika abanyabwanacyambwe kuko bahaye ikirare ingabo z'abanyoro zigatera u rwanda mukobanya ya rugwe yiyemeza gutera igitero cyo kubihimuraho igitero cyaje gutera ingoma cyambwe cyagabwe na kigali mukobanya umuhungu wa rugwe ahasaga mu mwaka w'igihumbi magana atatu na mirongo irindwi n'umunani amaze kunesha umwami nkuba ya nyabakonju niko kuhita kigali byo kubereka ko abarushije isumbwe agahita akuraho izina ryabo ndetse ahita kigali yashakaga kuvuga igihugu cyagutse impande zose kikaba kigali intambara zo, zo kunyagana ingoma zarakomeje kugiza mu kinyejana cya cumi na karindwi ubwo noneho ingabo z'u rwanda rwa gasabo zari zarabaye igihangange zitera ntiziterwe zigaruriye ubwami bwose bwarangwaga muri iki u rwanda rw'ubu ruherereyemo n'ibindi bice byagiye bijya ku bindi bihugu bidukikije mu gihe cy'ubukoroni ubukoroni bwaraje busanga u rwanda ari uko bimeze ari u Rwanda rwagutse rwa gasabo nko mu kinyarwanda cya cumi na gatandatu nyuma y'igitero cy'u rwanda rwa gasabo cyateye ubwami bwa gisaka bafashijwe n'abagesera igitero cyagabwe na ruganzu cyirima rugwe kigamije guhora urupfu rwa sekuru ruganzu bwimba kigarura ubwami bw'igisaka nyuma mu mpera z'icyo kinyejana cya cumi na gatandatu gishyira icya cumi na karindwi ubwami bw'u rwanda bwaje no kwigarurira n'igice cy'amajyaruguru yabwo igice cyabanyoro muri iki gihe ni igice kiri muri uganda umwami w'u rwanda ahatirizwa kwerekeza mu gice cy'iburengerazuba akarekera igice cy'iburasirazuba mu maboko y'ubugesera na gisaka aramanuka gibutare nyuma ubwami bw'u rwanda bwaje kongera kwaguka ku ngoma y'umwami ruganzu ndori bwigarurira cya gice cy'ubugesera biba intandara yo kwaguka kw'igihugu cy'u rwanda kiba u rwanda rwagutse rwagasabu icyo gihe umujyi mukuru wari Nyanza i Butare mu majyepfo y'igihugu kuko n'ubundi ariho hari ingoro y'umwami abakoroni badutse basanga igihugu cy'u rwanda ari uko kiri mu kinyabijana cya cumi n'icyenda abanyaburayi batangiye kwiga abanyafurika u rwanda rwaje gufatirwa hamwe n'ibindi bice by'iburasirazuba bwa afurika birimo u burundi u rwanda n'igice kinini cya tanzania bihabwa ubudage bahita jaman ni east africa ubudage bwa afurika y'iburasirazuba icyo gice bagiha umurwa mukuru wacyo bagamoyo aha ubu ni muri tanzania bagamoyo niho umugabo w'umudage rishari kante wagize uruhare rukomeye mu kubaho kwa kigali nk'umujyi umurwa w'u rwanda yururukiye rishari kante ni umudage wavukiye mu mujyi wa posen ubu nahitwa polandi avuka ahagana mu mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo itandatu na karindwi nyuma y'akazi yakora akadore ko yari doter mu buvuzi yakundaga gusoma inkuru z'abatembera umugabane wa afurika icyo gihe umugabo witwa gustave adolf graf von gotsen wamukundishije gutembera umugabane wa afurika uyu mugabo gustave adolf graf von gotseni bivuga ko ari we mudage wa mbere wakandagije ikirenge cye ku butaka bw'u rwanda akurikiye umunyaositaraliya witwaga dr oscar boman rishari kante amaze gucengerwa n'ibitekerezo byo gutembera umugabane wa afurika yerekeje muri barini mu murwa mukuru w'ubudage kwiga umuco w'afurika ni igiswahili kante yakozwe mu nkokora no kubura inkunga ya leta igenewe abajya gutembera umugabane wa afurika bakora ubushakashatsi kuko iyo nkunga yahabwaga abantu babaga mu cyiciro cy'abitwaga abarizitokarate kandi nabwo babakire nk'uko gusitave byari bimeze ubwo rishari kante kuza muri afurika byamusabaga kwimenya rishari kandi yarategereje mu mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo icyenda na karindwi atangira urugendo rwe rwo kuza muri afurika yururukiri bagamoyo muri tanzania anyuze zanzibar bagamoyo yahamaze amezi abiri yitegura kugenda urugendo rwo kwinjira muri afurika umugabane w'umwijima nk'uko bawitaga icyo gihe yari afite gahunda yo kuruhukira mu rwanda kandi afite intego nyamukuru yo kuvumbura isoko ya nili nk'igikorwa cyari gishishikaje abashakashatsi bose bazaga muri afurika muri icyo gihe kante yahagurutse tanzania ari kumwe n'abasore b'inkorokoro ijana na mirongo ine bo kumuherekeza bamutwaje imizigo n'abayoboye urugendo batatu bari bazi inzira yerekeza i rwanda kuko nibo bari basanzwe bayobora n'abandi bashakashatsi bazaga izo nce ndetse yarahererekejwe n'abasirikare bafite intwaro batatu n'abandi basore barindwi bamuba hafi uru rugendo rwari sharikante rwo kuva ku nkengero z'inyanja y’Ubuhinde kuza ukagera mu burengerazuba bw'amajyepfo y'u rwanda ahoze hitwa cyanguguwe rweretse Kante ko u rwanda ari igihugu cyihariye muri aka gace arahakunda arahaguma atura ishange muri nyamasheke kuko yari afite gahunda yo kwiga ku kiyaga cya kivu ndetse abona urumugisha avumbura imwe mu masoko ya nili mu mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo cyenda n'umunani mu ishyamba rya nyungwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na gatandatu ubudage bw'imitsi Kante nk'umuyobozi w'umukuru wa mbere w'u rwanda hanyuma ahita ava iburengerazuba bw'u rwanda anyura butare bwari nk'umurwa w'u rwanda hakaba ingoro y’umwami hari ahitaye umukiri kigali mu murenge wa muhima i kigali hakundira kuba ari hagati mu gihugu kandi n'imiterere yaho y'udusozi n'ibibaya by’umujyi umwe cyane cyane umusozi wa nyarugenge wagaragaraga neza nuko ahubaka inzu inzu igezweho yari ku rwego nk'urw'iziwabo muri icyo gihe iyo nzu ndetse niyo nzu igezweho ya mbere yubatswe i kigali ubu ni inzu ndangamurage yitiriwe Rishare kante iherereye hariya ku muhima hafi yo mu gakinjiro nubwo abadage bari baranditse itegeko rikumira abanyamahanga kwinjira mu rwanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda n'umunani kandi yatangiye kwemerera abanyamahanga kwinjira mu gihugu mu rwego rwo gutangiza ubucuruzi mu gihugu ubucuruzi bukomeye i kigali bwatangijwe n'abahinde n'abagira icyo icyo gihe hakiyongeraho n'abagande ndetse n'abaturukaga muri ibi bihugu bikoresha ururimi rw'igiswahili mu mwaka w'igihumbi magana cyenda n'icyenda hari hubatswe inzu z'ubucuruzi makumyabiri ku musozi wa nyarugenge mu gice cyaho isoko rya ndetse hanubakwa n'ikigo cya gisirikare hari aho gereza izwi ku izina rya disinefu tarante mu byacuruzwaga habaga higanjemo imyambaro n'ibinigi kubera ubudage butabyumvaga neza ubucuruzi muri uyu mujyi bwagendaga biguru intege ugereranyije n'ahandi ku buryo hari amaduka cyangwa amakompanyi mirongo itatu yonyine kugeza mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na cumi na kane ubwo ibihugu by'i burayi byari mu ntambara y'isi ya mbere rishari kandi kandi yanatangiye ishuri icyo gihe ibyagarukiye aho bivugwa ko yanagerageje gutanga umushinga iwabo mu budage usaba ko bakora inzira ya gari ya moshi ituruka ku byambu by'iburasirazuba bwa afurika ikagera mu rwanda ndetse ngo mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na cumi na gatatu hari kompanyi y'abadage yitwa cms carap yanditse umushinga w'amapaje mirongo inani nane wo kubaka inzira ya gari ya moshi iza mu rwanda hakaba hibazwa aho uwo mushinga wahereye benshi bakeka ko umushinga w'aba warahise usubikwa burundu kubera ingaruka z'intambara y'isi ya mbere yatangiye muri uwo mwaka bikaza no kuviramo ubudage kubura teritwari yakoronizaga igahabwa ububirigi ku wa gatandatu gicuransi iiuimagana9nna cumi ababirigi binjiye kigali baje gusimbura abadage bitewe n'ingaruka z'intambara y'isi aho ubudage bwari bwatsinzwe buga bigatuma bwamburwa n'amatware y'ubukoroni yabwo agahabwa ababirigi ababirigi barahageze bahindura ibintu baramanuka abagi butare begera umwami bongera abagira butare umurwa w'u rwanda mu mwaka w 1919 9 19a intambara y'isirangiye u rwanda barugize igihugu kwacyo bahita bongera abagira kigali umurwa wacyo ariko noneho umujyi mukuru w'igice bakoronizaga ubabujumbura mu burundi umuji wa kigali udindira ubwo umuji waheze ku musozi k'umusozi wa nyarugenge ku buso bwa kilometero kare eshatu n'abaturage ibihumbi bitandatu kugeza ahagana ku bwigenge bw'u rwanda mu mwaka wa 9 6 2 mu gihe bujumburayo yari imaze guturwa n'abagera ku bihumbi mirongo itanu nyuma y'ubwigenge repubulika y'u rwanda yagize kigali umurwa mukuru w'igihugu bidasubirwaho kuva ubwo umubare w'abaturage uhita uzamuka ku buryo kuva mu gihumbi maganacyenda mirongo itandatu na kabiri kugeza mu gihumbi cyenda na mirongo inani na kane abaturage bari bamaze kuva ku bihumbi bitandatu bagera ku bihumbi ijana na mirongo itanu reka amateka y'umujyi wa kigali tube tuyacumbikiye aha tuzayakomeza ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha tuzareba uko umujyi wa kigali wakomeje kwiyubaka ugereranyije n'indi mijyi y'ibihugu bya afurika cyangwa indi yose inyuranye ndetse n'abayobozi bagiye bayiyobora kugeza uko tuyibona ubu niba utarakora sabusikarayibu wayikora ubu ukibuka no gukanda ku kazogera kugira ngo ikiganiro cy'ubutani kigeraho uzabimenyeshwe mugire amahoro y'imana nge sano ishimwe patrick